Je ne sais pas si vous avez ngo arakugaya ngo washishikarije abana b'abanyamurenge kubyarira iwabo ngo ikindi ngo uvuga ko ngo nta divorce agira amatwi ngo nta divorce ziri mu Rwanda yamuje leta agira amatwi akagira n'amaso byose arabifite mwe mu muzi gafite arabifite byose arabifite nta bumuga nabo mwafite ntabwo nabantu kumbwira ngo se ngo ko aravuga abanyamurenge ndavuga abahinde ndumuhinde sibyo ndavuga abanyarwanda mushaka ko mvuga ndu munyarwanda je ntago ndu munyarwanda pi ntago ndu munyarwanda ndu munyamurenge ko muranyumva umwe uri proud ndu munyamurenge ufite ababyeyi ndu munyamurenge ufite ababyeyi barwaniye murenge ndu munyamurenge ushigikiye twirwane n'ukuri kw'Imana ndarahiye umukristo njyewe nubu ababyeyi barwaniye igihugu ngo yisokuru kamera kiramureba kamera mana aze azuminge na nyamuje ariti na wazanzanira uwiwe sibyo hello ese sogo kurwaniye igihugu umukuru uri hano umuzane neza intwari y'umurenge uyu ni sogo kurwabyara papa we Stefania Mazishavu wow yarwaniye igihugu yarwaniye igihugu 37 kurumva nguyu hana na nyamuje ariti natuzanira uwiwe sibyo yigizega ngo niwe uzi ibintu by'umurenge niwe munyamurenge turi umunyamurenge wenyine mama twese turi abanyamurenge uburenganzira ufite nibwo dufite wowe uri kaka niyo mama ntari bugutuke wowe uri kaka ntabwo ngutse ntabwo nzakubahuka kubera yuko nyamujareti ni umunyazinshi mama ni umunyazinshi ninduka nyamujareti ndabantutse se ndabantutse sekuru ndabantutse abanyabyinshi kandi abanyabyinshi ni bamuyomba ni basokuru ngiye mvuka n'abanyabyinshi cyane aha ntuvuge kuri nyamujareti ndavuga kuri iki kintu nyine wavuze ngiye kukubwira nyamujareti yakoze ikiganiro ubwo wenyine mbere yo kunkora ikiganiro ibyo navuze nibyo yavuze ahubwo sinamenye icyamurakaje icyamubabaje nuko yasanze ko ibintu bimwe atekereza n'abandi yatekereza icyo ni ikibazo cyanjye cy'ambere ikindi cyakabiri ngo yaravuze ngo ntazihanganira umuntu wese ubwo mu kiganiro yaravuze aravuga ngo divorce ziri mu banyamurenge ngo zirangana n'uburyo intoryi zezemo mu Rwanda muri Kenya abagabo bakuze n'ukuri babuze ibyo bakora ya muramutwemeranyaho nibyo iyi Kenya ni y'abasore ni y'abantu tugifitemo akabaraga tugakora n'urango abagabo bakuze amaboko yabo ni twebwe abana babo se nabyo ndumvikanye se abagabo buriya ndi kuvuga kuri bano basore babasore bacumbitse mu nzu z'abanye nari abasaza hehe bakwiye kujya kwiyibana mba ndi kuvuga ku basore b'abasinzi aho kujya bakoresha imbaraga bakora bagakazikoresha mu kunywa inzoga no mu kuzerera dufite inzererezi mba ndi kuvuga kuri bano bigo basimbuka ku wa mbere ku cyumweru ngo ari mu gisirimba ntabwo ndi kuvuga kuri bano basaza bafite abangana abana bangana nawe bangana nanjye bangana n'uyu nguyu abagabo bageze hano muri Kenya se niyo simbuka kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ariko ariho ibyo sindikunda ryo ndanaryanga ngiye nta nubwo buri abantu simbuka ryo ritaze kugwa neza ntibyiza bingwa neza pe ntabwo uri umuntu abagabo bangana nka ba papa fose kereka umuntu akabashakira ahantu icyumba akabashyiramo agakubita akababaza yindi kurandi ku ruhande rwa beya uri timu beya kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru wow. Fose ntabwo umugongo asigaye nka Jean Mucaro ngo agasiga ngo umugore ngo agaruka ngo asanga umugore ngo abyaba n'abajaru ntaha ngo yamuranga ngo areba abana ngo bibizuru ngo yamasoro ngo yango ntagara yanje mundi ne bakavuga ngo nayawe bakomezaga bakabura na mukuru ikezo nti hajaje muri DNA ariko bazabara bakabibona none ndavuga aho ugira ngo muza musanga bana banyagihugu barabaye abasekite bedroom batarumvikanye aho ugira ngo bazacungira umutekano w'ibyumba mwagiye kujana muri babisi ni ukubera ko umugabo agenda umugore agasiga ugomba kugenda ariko ukameka ngashobora kugarutse vuba ko n'umugore agukeneye sibyo apfa kugenda uzi ko kumara amezi atandatu ngo umugore agatuma ku izina rye amezi atandatu mu cyaro wasanga arabashatse wakoze nuka nuko wese mu dede ariko ukweri kakubwira ngo ukweri Hello guys, welcome to the Beauty TV show. Tonye kwa ikaze nkuko bisanzwe turabiyegereje kuri channel yacu mu muryango mugari w'aba beauty. Aho muri hose, aho muherereye hose, uyu munsi ntabwo turi bubavuge mu mazina noneho tumentioning igihugu oya ku isi yose. Tuziko tumaze kuba umuryango mugari ahantu hose
umuntu wese uzi ko ari umu beauty ucanye iki kiganiro turagusuje kandi turanagushimiye. Soza bene wanyu nyoko. Mwabuko mpaye mama. Turasuje mu izina rya Yesu. Umwami aganze muri mwe. Mpaye wanyu. So rero nkuko mubibona twaje n'umutumirwa, niyo mpamvu tutasi intro itabaye ndende cyane. Turi kumwe n'umutumirwa, turi kumwe n'umukobwa mwiza. Ninde njye kubivuga ni Sam muri ntuzi. Irira komedi y'abanyabitanga. Ngo turi kumwe ngo n'umukobwa mwiza ngo mama nyayitanga ikiriko. Niko gacibira so byiza we. Sara natwi munsi turi kumwe n'umukobwa mwiza, umumama mwiza. No, umugore mwiza. Pasteur yaratubwiye kwa gatandatu ngo dufite mariage. Aravuga ngo ntimukemere kuba ba mama. Ujye muharanira kuba abagore. Ati umumama n'uwo ndi wicaye mu nzu utegereje gusa kwakira, utegereje gukoropa, koza amasahani gusa, udafite ikindi kintu amariye urugo rwiwe. Ariko umugore nuhangana urwanira urugo rwiwe, agacaha umugabo agacaha cyangwa kugira ngo agire icyo yunganira mu rugo rwe. So rero niyo mpamvu nkwise umugore utagira ngo n'ibindi bibi. So rero ni umugore mwiza, akaba n'umukobwa mwiza, byose ni biri muri bikubiye muri we. So rero turamwakiriye, ni mushasha kuri The Beauty, turajya ngo atwibwire twege muratuzi. Aya ye uyu munsi turabibutsa abo turibo. Si byo tumaze iminsi. Hari abatwibagiwe nzambura muri commentaire ngo nse umwe muri abanyamurenge ngo muri ibiki. Abanyamurenge ni abawe. Ibiti ndamushyira iwanje we. Witongana. Nimbere kuzo tuma kwinatongana. No, zikingiye ukizamini ngiye kuguha. Ugiye kwivuga mu murenge. Uri kunyumva? Numara uvuge umurara wawe, uvuge so gukuru wawe. Bane nushaka kugarukiraho. Nitwa Ngenera Esperance wa Rumenge Victory, Rumenge Victory wa Babunga wa Nkundirwa wande wa Rusatsi wa Nyamuhenda. Niyo bikurikiranye. Yabyishe. Nuko. Simbizi ndavuga na sekuru wa mama. Aganyabona. Nabo simbizi. Shizemo nawo kwa mama. Nitwa Mukundwa Aline. Aline amushengezi, mushengezi wa rutagara mugabo ushaka mukuru. Nawe Yesu uzuko bizi. Turanyamurenge n'ukuri. Babiri bo basa gukuru bacu. Nkaba ndi umudahurwa. Siko? Naje nkaba ndi umugorora w'umuhenda. Nyamwe turakwakiriye ma, numara nawe tuguha urugero rwiza. Uyivuge nkuko twivuze. Ako mugize neza bacu. Noneho ameze ko uhagarikiye. Oya tukuri kwa Yesu. Hari ibintu bisa bishaka ngo umuntu utavuge gusa. Ibivakano. Ibintu. Byiwacu zo cyangwa uvuge neza witwuze gahoro. Nyamwiza hadufike yazanditse. I'm going to go to the house. Icyo kintu bakivuga hino. Ngiye abakobwa bose nzira basegeye. Fosuwa ntabeshi nu bafite. Oya ni beza. Ni beza. Ni beza. Kangubwire. Maze bakabiga. Uzi kintu kize kituma bavuga basegeye ni ingare. Ni ukuri reka mbabwire naje kubivumbura. Abasegege ntibaza babiryajya. Nibyo. Abasegege ntibaza bakunda amafuti. Bameze gutyo. Umusegege ni gutyo. Kwini ngubwa ngo kuturaca hariye. Nta munsi numwe tuzaca hariye.
urumva amanyanga n'abasebye tibiza bijana cyane kubako noneho gabahungu bacu bakitonda banyitonda we abakoga ni mu masaha ariko ndagira ngo uzagende mu ngo zirimo abagore babasege zirubakitse ingo zirimo abagore babasegege zirubakitse zirubakitse zihagaze neza zifite abagore bisuku zifite abagore babakozi zifite abagore bazi kwita ku ijambo ryabo rero ibyo byonyine nibyo twabarushije bimare mwene ratanga kuko ibintu bizamuza mu bigira bibi si wowe ubugari bwacu ni bwiza ubugari bwacu ni bwiza wo kwivuga umunyamurenge ni bwiza imana yarabwijije nta mukobwa umusegege ugira amanyanga yaguciye hagati mwiza ni muntu ukiduhe background yawe gatoya kugira ngo mwiza ni umunyamurenge mwiza ni twirwaneho sa kagara sawa kurumva mwiza jewe ndi ngari sibyo sibura ushaka ko barabibona iko barabibona mwese abanyamurenge mwe jewe nanga amafuti nanga manyanga nanga manyanga nanga njewe nzashanga numbwira ngo uyu ni umutuku ubu umutuku numbwira ngo uyu ngu ni umuhondo ubu umuhondo sizishanga bitewe umbwira ngo tugire gutya nitumara ntitwasambana n'umbwira ngo tugire ibyo mbara bivuyemo kare cyane kandi njyewe ni ukuri muri karakteri zanjye ikintu niyiziho ni ukuri nta manyanga ngira sinzi kubesha amanyanga ntama gye sinza nkora n'amanyanga niyo mbonye umuntu turi kumwe yagiye mu manyanga tuba twatandukanye kare cyane ntituba turi kumwe banavuye kuri uwo murongo wawe ikindi ndi umukozi ndakora ukwanjye ibintu byose ndabigerageza nkabigerageza nka fa kuba gusa ndi kubona ko hari ikintu biri bwongere ku buzima bwawe uwo rero niwe nyamwiza yitwa nyamwiza Cynthia by the way niko niwe w'uwo mwumvise nibyo akunda mwabyumvise nibyo yanga mwabyumvise so rero twifuje kuganira na nyamwiza hano hanze bicika byarabaye ibiti bidakonkoboka ibiti bidakonkoboka ariko naratanga murajane ko je mvita abantu bavuze ko ndakagara ariko ndabavuga ngo sinzi nagiye mushimwe oya kuko mna oya nta kindi cyagamije kugira ngo tuzane nyamwiza twebwe twumvise ibitekerezo bye tureba mind ze mbese twiyinjiramwe mu imbere tubona n'umukobwa ushobora kuba uvuga ukuri kutavugwa mu bwoko bwacu atandukanye cyane n'abakobwa banyamurenge yes ibyo wowe wicara watinya kuvuga kandi bigukorerwa nyamwiza arabivuga so rero yarabivuze biba icaha biba igitutsi mu banyamurenge ngo yatutse ubwoko yabaye ikirara yabaye ibintu byose bibi byabaye kwa kubera ko avuga kubera ko yavuze ukuri kwiwe none apolisi yavuze n'ibyiwe byamubayeho n'ubuzima bwiwe yanyuze ibintu afite experience yarebesheje amaso yiwe nabyo barabimutekera rero turavuga ngo why tutazana nyamwiza ngo tubivuganeho abitubwire tuvuge n'abo bantu bagenda mu maspace yabo bavugane amaspace amaspace sayahe maspace ayo tubwenge buja muri space se mukavuga mukamutuka mwamugize urwamenyo kandi nyama afite ibitekerezo bya kubaka iyi societe turimo noneho hari n'abantu bagenda bavuga ngo tujya side imwe y'umutumirwa ngo ntago turi professional ngo ntago turi abanyamakuru ntabwo nzenza side iri ku ruhande nta yumva kuri kuri kandi narababwiye ngo ntabwo ndi umunyamakuru ngewe tawakwanditse ntaguhaye amakuru ya sindi umunyamakuru turi umunyamakuru yewe n'uwaje guhinyuza noneho we sinzi ikiciro arimo naragishatse narakibuze tubirebye bwa mbere hano mbere yuko tutangira yuko uhuga dufite amagambo menshi ni ukuvuga ngo mwabonye ikiganiro nyamujereti yakoze utangirira ku cyo yakoze yego uyu mukobwa niwe twaba turi kuvuga wa munsi cyahiganiro mwabonye yitwa Senti ahubwo benshi baraza kugira ngo mwamvuze kugira ngo nzabe umutumirwa wawe nsanze mugira ubwenge noneho uyu mukobwa yagiye kwa Nyabitanga Unique Show avuga ibintu bye mu buryo bwe avuga amakuru ibintu biri mu bwoko bwacu bitari byiza bigomba gukosoka nk'umukobwa kandi akabigiramo uruhare natwe tukabigiramo uruhare noneho abivuze abantu mubyumva nabi
harimo umu YouTube babitanya Mujereti nicyo kinyamakuru akorera ajyaho aravuga ngo ibintu uyu mukobwa yavuze ngo yatutse ubwoko ngo kubera ko yavuze ngo nyamurenge nti ngo ni mu divorce ngo nyamurenge nti mugira gute ngo biki nyine ibintu muraza kubyumva turabisubiramo ahangaha rero uyu niwe wa mukobwa nuvuga ngo twamuzanye kugira mutaza gucanganyirwa mukagira confusion hasi uyu ninde bari kuvuga ngo byagenze nuko uwo ni uyu niwe okay ubu byagenze bite senti hoya Jewe naranatangaye singiye kubabeshya ikintu gihari cyo nta apologize mfite kuzakora n'umunsi numwe ntabwo nigeze ntuka ubwoko nta n'uguzabutuka Jewe I'm so proud y'umunyamurenge Jewe ndi mu bantu batavuka imurenge ariko ndi mu bantu bahorana like iyo curiosity yo kumva ko ngomba kuzajya ni murenge nka hariya kubera ko ndahakunda kandi nzajyayo by the way nzajya murenge one day ariko nzajyayo eh ikindi cyakabiri mu bintu navuze nuko ngo navuze ibyo abantu batashagaga kumva ariko ntago nigeze ntukubwoko peace nigeze ntukubwoko ahubwo ikintu cyantangaje nabantu kumbwira ngo se ngo aravuga abanyamurenge ndavuga abahinde ndumuhinde sibyo ndavuga abanyarwanda mushaka ko mvuga ndu munyarwanda je ntago ndu munyarwanda pi ntago ndu munyarwanda ndu munyamurenge ko muranyumva umwe uri proud ndu munyamurenge ufite ababyeyi ndu munyamurenge ufite ababyeyi barwaniye murenge ndu munyamurenge ushigikiye twirwaneho n'ukuri kw'Imana ndarahiye n'umukristo njyewe nubu nababaye barwaniye igihugu ngo yusokuru kamera kiramureba kamera mana aze azuminge na nyamujariti na wazanzanira uwiwe sibyo hello ese sogo kurabarwaniye igihugu umukuru uri hano umuzane neza intwari y'umurenge uyu ni sogo kurabyara papa we Stefania Mazishavu wow yarwaniye igihugu yarwaniye 37 kurumva nguyu hana na nyamujariti natuzanira uwiwe sibyo yigizega ngo niwe uzi ibintu by'umurenge niwe munyamurenge turi umunyamurenge wenyine mama twese turi abanyamurenge uburenganzira ufite nibwo dufite ngo se wowe ngo uravuga iby'umurenge nkandi icyo ngicyo ndagikemuye jyewe ntago nigeze mvuga iby'umurenge navuze iby'abanyamurenge tubana hano navugaga iby'umurenge murenge ndahaze narahabaye narahatuye navuze ibyo nabonye mu abanyamurenge bari hano bataye igihugu bakanirwa kugitabara bamara kugera hano bakabibindi bindi ntimuserukiri izina ryayo abanyamirenge abanyamirenge tubavuga ibyiza kandi muhaye mukora ibibi nimuharanire gukora ibyiza muturi presenting neza nibyo navuze sinatutse ubwoko sinzabutuka sinzabwihakana sindu umunyarwanda sindu umuturero sindu umukongomani w'umunyamurenge ese mbaze ni ukubera iki nyine okay kuba waraje kuvuga wenda ibintu bitari byiza ku banyamurenge ni byiza pe ese iyo ahubwiye mubwira kuvuga ni byiza ni ukuvuga nicyo nkubajije ni ukubera iki wahisemo kuvuga ibibi kandi hari ni byiza ari byiza cyose mbabambaza wasubije ibyo bakubwiye niba arumvisha iki gihe yasubije icyo bambwiye ahubwo abantu ni nabaswa cyane wari kumbaza ngo sinavuze ibyiza batambajije barabimbajije se umunyamakuru yarambajije nagombaga kumusubiza ibyo yambajije yarambajije ngo ni ibihe bintu mu banyamurenge bakora bitari byiza udashima nawe ntanga habimbaza ndabikubwira tureke hariya haraga twabivuga kuri cano ndushake tuvuge benshi byarabarakaje twabivugega kuri cano y'umuntu utaravuye iwacu bro turi abanyamurenge niba bimbariza no kubanyamurenge mbibasubize I can't apologize and I will never ivyo nivyo tugiye kugarukaho muri uyu mwanya kimwe gikomeye mu bintu udashima mu bwoko bwacu kikubangamira kabisa uzugendana ni pride kwiyumva muri yumva mufite kwiyumva kandi kwiyumva kandi musanga nira ni imana kugira ngo imanure satani gutya tibuka gwi hasi kwari ukwiyumva kwiyumva pride kwishyira hejuru ngo satani yishyize hejuru amenya ko ari azi kuririmba gusinyiza kurusha kandi maze imana iramufatira mutibura imujugunya nkiriye abanyamurenge bagira ingeso yo kwiyumva pride kandi ntabwo ari nziza ntabwo ari nziza none se wenda ntibaba biyumva mu buryo bwabo reka kwiyumva njye ntago numva ko ari bibi kwiyumva ni byiza
ariko biterwa n'uburyo wiyumvisemo like ari ibintu nicyo nenge nacyo navuze ndacyana gisubiramo kuko ngo kusa ntabo ntabo basha yigeze ubigiramo nta nububashanye ko naso bigeze babigiramo niba nta basha bigizemo nange ukomeze kaba ntabo ntabo basha nabigizemo nta mpamvu kugira ngo like to harass you I don't have that. Ntabwo ufite ubwo burenganzira. Kuba ngo kwine uri nyiraga kare niwe nabonye yanditse muri comment. Ngarika koko kuga nagakara nagakara nyine. Nawe zani yawe foto turebe ukusa. Sibyo. Kandi twese ntabwo twasa. Ntabwo twese twasa, ntabwo twese. Imana yari nziza yararebye yarangwe kwisereka amagire ko kuteye. Bamwe babibikara, abandi baba bazungu, abandi babe barebare, abandi babe bagufiya. Kubaho gusa uko dusa nuko tumeze n'Imana no kuri yabishimye n'ese ko hari irindi jambo nyamujereti yavuze aravuga ngo arakugaya ngo washishikarije abana b'abanyamurenge kubyarira iwabo ngo ikindi ngo uvuga ko ngo nta divorce agira amatwi ngo nta divorce ziri nyamujereti agira amatwi akagira n'amaso byose arabifite mwe mu muziga afite byose arabifite nta bumuga na bumwe afite ntabwo yaragiye cara kukiganiriza nacyumva arakirangiza nange nicyo kintu namubajije ese waramwumvise arabyo yareka kugira mbisubiremo no kuri kamera ya debuté kubyarira mu rugo ni bibi mwabana bwe babakobwa kuberako niyo mpamvu bigira ingaruka muri societe kurumva nta muntu nigeze nshishikariza kubyarira mu rugo kuko nta kiza kibirimo ariko ikintu navuze ni iki ngiki naravuze se ko arabamaze kubyarira mu rugo bagende bica abana kuko babyariye mu rugo niyo muje leti nta mugabo afite nawe niba ari ukwango turi kuvuga ku bantu badafite ingo nawe araho ngaho ari muri iyo kategori ariko nitwiga uburyo bwo kwakiramo ikintu cyabaye abana bacu babyariye mu rugo tureke kubaharasinga tubongera andi mahirwe nicyo kintu nashatse kuvuga ntabwo yaciye nk'amabere nicyo nashatse kuvuga kuranyumva neza ntabwo umwana kuba yavukanye ubumuga kwi ntabwo ari amahitamo yiwe mu bwoko bwacu twige guhereza agaciro umuntu uko ameze twige kureka tureke guharasinga tureke harassment dushingiye ngo uyu yarabyaye uyu ngo yarapfakaye uyu ngo agize gute kuko birahari ushingiye kuri icyo utarajya kure ni n'icyo ngicyo yanavuzeho cyane ngo umuko ngo waravuze ngo umukobwa w'umunyamurenge ugeje imyaka 30 ngo ntashakwa cyangwa ashakwa n'umuntu utari wavuga ko bayaje tureke ngiye nabonye ikiganiro cya Nyamujare Nyamujare ntabwo ndi umusuzuguye muri kino kiganiro nta nubwo ndi bugutuke Nyamujare pi uzima mu nari bugutuke wowe uri kaka niyo mpamvu nari bugutuke wowe uri kaka ntabwo ngutse nta nubwo nzakubahuka kubera yuko Nyamujare ati umunyazinshi mama ni umunyazinshi ninduka Nyamujare ati ndabanutse se ndabanutse sekuru ndabanutse abanyabyinshi bwe kandi abanyabyinshi ni bamuyomba ni basokuru ngiye mvuka n'abanyabyinshi cyane cyane ntuvuge kuri Nyamujare ndavuga kuri iki kintu nyine wavuze ngiye kukubwira Nyamujare yakoze ikiganiro ubwo wenyine mbere yuko nkora ikiganiro ibyo navuze nibyo yavuze ahubwo sinamenye icyamurakaje icyamubabaje nuko yasanze ko ibintu bimwe atekereza n'abandi yatekereza icyo ni ikibazo cyanjye cya mbere ikindi cya kabiri ngo yaravuze ngo ntazihanganira umuntu wese ubwo mu kiganiro yaravuze aravuga ngo divorce ziri mu banyamurenge ngo zirangana n'uburyo intoryi zezemo mu Rwanda abantu bagende baje mu kiganiro yakoreye kwa kuri uriya mwana kuko nanjye niho nagikoreye ahubwo nyine nuko nabonye ye nabonye sinzi ukuntu nabonye uriya mukobwa wowe wavuze ko divorce mu banyamurenge zihari ari nyinshi Nyamujare aza gutera amabuye ngo niba bitarakunze wowe kubaka ntugire niko abandi byose byagiye noneho Nyamujare aje aho aravuga ngo ngiye sinaracyumvishije ngo aracyumvise yavuze bamaje tse no banyamurenge ndiko nyabitanga amaje habamo ama divorce aravuga ngo zireze ngo zimeze ngo nk'intoryizeze mu Rwanda none se Nyamujare ati wenda icyo yanengaga nyine mu byo wakoze n'icyo nyine ngo nta noneho ni nkata abantu baragiye bafata vajo nibazigarura uko ntazivuze nta mwana nigeze nshishigariza kubyara nta mubare nigeze nshishigariza gukora divorce nta numwe gusa nacyo nangiye kukikubwira njye ntabwo nywa inzoga ni real life hano mu mujyi narahakoreye muzashaka abantu twakoranye ni ukuri ko Imana kereka azaba umunyabyaha ashake gusa kunsiga ico kandi kunywa inzoga si n'icyako ngenza abantu benshi bazinywa b'imfura barahari ariko sinza zishobora kandi nacyo si cyako inzoga zikuryohera akabari ni urugero natanze akabari nza nka jamu ati maybe
once in a 3 months iyo ndi kumwe n'abantu dukorana sometime tugiye kurya ku mafaranga yacu twavunikiye no kuri twakoreye ntacya tuba dukoze pi sibyo ariko mu buzima busanzwe ntago ngwe inzoga that is the truth abantu banzi baranze ntago ngwe inzoga pe nabonye no muri comment ngo samunane za nijoro yewe izumbamo ni nge ndayishyura urumva ndu umwana nk'abandi saburu ushyanga ruhabwa ndu umuntu mukuru anytime no mukaza pana kuvuga ngo gusuka hari genze mu mukazi sasa za nijoro ndi mu kazi nkahuga nkagira abakiriya ariko se koko none mbaze ikibazo hari uwari wumva papaje mu complaining ase ntawe ariko nanone wicaye kuri kamera uvuga ko gutahasa munani za nijoro atari bibi ikibi ni uvuye mu kabari utansubije mu kabari se uvuye gukora iki turaje muri icyo waba wagiye gukora cyose sa munani za nijoro kuva uvuye mu kabari uvuye yo turaje muri kesha ngo tahe nijoro Mukabari subiza mukabari avuye kugira gute nashaka rye nashaka nta mwana mukugamira gutaha mu rugo kutari kubatasa munani bavuye muri kesha kandi kubaza nyibariza ariko naririmba uzuje muri kesha eh uzuje muri kesha batasa munani kubwi impamvu z'umurimo w'Imana Uko mukabara nose wagenda bukebuke yire se twagenda bukebuke yego tureke gutonga tugenda bukebuke nta kabari kabera yibibi tuzaba ufite imyumvire heri katubaze kwi ufite imyaka ingahe nge wowe gereranya ukubitemo gusa ukubita byose ndayemera 2067 nirindwe nafashe indangamuntu warayifashe zose zibihugu zose ibihugu zose bitaye ufite indangamuntu ntunze abantu bareze batandatu munzu muriye nduta yego none ngiye kwijyana mu kabari nkajyana nkijyana nkigezayo nzikinyanye ngo najyanye na Clarisse nawe twagiye turanezerwa tugagera bagashyamo indirimbo tukanezerwa nkatumize Delmonde yange nkanwa tugatinda tugafata uba tugataha ntaza mu rugo ngahamagara abana nishyurira inzu nkabwa ngo mujye muryama musinzire ndayishyura nimuze mumfungurire ari rimwe ziratangenge ari rimwe ryo mu mezi tuza tuza ari rimwe ryo mu mezi atanu imuri mu kubesha ngo muri kesha mu kesha ari rimwe ryo mu mezi atanu natuno dukobwa tusa tugenda muri kesha buri wa gatandatu tugafunga ngenze mva mu kazi nijoro mwana sanga dukobwa hano twafunze inguni baranabisha ngo batubesha tuvuga ukagenda hanze bizosaba hanze nabi nindi reka rero ngiye mbabwire muri gushaka gufata ibibi byanyu mukabisanisha n'abakora ibibi bo mu rusengero buretse mbanze ndangiye ese nakwitoza reka nkubwire ntabwo turi bubyumvikane reka twumve ngiye ese kubera iki muri gufata mugafata abakobwa bagiye muri kesha bagashyiramo imico mibi akaba ariyo mwita kesha buretse akaba ariyo mwita kesha ntimufate babandi bagiye muri kesha kubwo gusenga imana buretse gato reka narangiza kuba wajya wasohoka mu kabari ugafata ibyurya n'ibyunywa si bibi ariko se ayo masaha ya saa munani niyo waba uri kurya gusa umwana w'umukobwa saa munani z'ijoro mu kabari niyo waba uri kurya amasaha yo gutaha nkana uziyorereye ntabwo nayakugeneye ariko waza kubikomeza tuge ko saa munani gutaha ntacyo bitwaye umwana w'umukobwa buri wese reka mbabohore ni ukuri ko imana umuntu wese uhaye uja mu nzu wishyura nta deni ufite njyewe nta mugabo mfite kwi umunsi nagize umugabo tuza nkuhe nkubwire umunsi nagize umugabo ko ndamushaka ko ndamusengera muri ino minsi azagendera kuri rero umugabo wiwe mwihuduma mugabo mwiza nushaka uzavuye ngo nyinjire nk'inkoko saa moya sibyo nzakumvira nzakubaha nzinjira uranyumva ariko ubu none ahangaha turimo turavugana ndagira ngo mbeshe ko ari njye mva mu kazi saa tuza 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 kukubwira uyu ari njye mva mu kazi saa sita za nijoro
umukazi okay none se ubundi ubonekana no kwashaka ibintu byo mukazi akaba ari byo ushaka kumva kwaba ari byo sibi ani ayo masaha niyo nanze ese twoje ngo utahe kare ese kamashuri n'izo kurama masaha ari usengera buri mukabari yose n'ijoro byitwa ijoro mwese bavuye urama masaha n'ijoro ni hoye uri kumva aho bawe ni wasanga nge senze ibyo mukabari biryo ha n'ijoro n'ibyo usengera biryo ha n'ijoro oya ushaka gufata ibintu kabari Je suis navuze akabari nabi sinavuze no kurya ko ari ibi ariko kuba kimwumva ko mwoje saa 8 z'ijoro ese ko kimukariye saa 8 za mwana akamubaze uyu mukobwa akora akazi ke je ko twarabize senti babari gagare yanjare ni ko twarari kose ndese gasomvuge unje mu kiganiro batantumiye guys umbabari ariko murabizi ko niruguye kwi mukabari hakorwa iki ibiberayo yaba ukurya kurya konwa ibyo no kubyina sibyo mu rusengero habera uragakandagira gatsi habera kuramya imana yego si ukubyina no kumva ijambo ry'imana mu buryo bwo kuramya imana itonde gato no gusenga sibyo aha ngaha rero ntuzafate uruhande rwawe wenyine kunyumvira yawe kubyo sibyo rese manze nkubwire uri kumva neza ntuzafate uruhande rwawe wenyine rw'imyumvire yawe ukubyumva nuko bikwiye kugenda siko bimeze niba wowe umutima wakohereza mu rusengero akaba ariho haribera ibyiza gusa gumana ibyo ariko wijya kuvuga ngo uri kumva abari mu kabari bose babari bari mu mabi buretse gato bari mu mabi siko bimeze kwiye noneho umuntu nawe uri mu kabari ariho abonera umunezero wo gutaha muri ayo masaha nawe ntiwamuveba siko bimeze we mu rusengero niba hakubereye gutyo uri kumva ugataha ayo masaha ya saa 9 ni sawa kuba wagenda reka tubirangize gutyo tureke no gusinda kuri iki kintu kuba wajya mu kabari umwana w'umukobwa ukicara hasi ukanywa ukarya ngiye sinabyanze ariko mwe mushigikiye ko niyo yoje kugeza saa 8 cyangwa gakesha ari gukora ari kumwe nande uretse gato ari ku natandukanira umufite uretse gato mugenda mu kabari mwireke kujya mu kabari akabari ni kabi ni utuje imyaka wikajya oya ni mushatse gato yagiye mu kabari kugira atari kumwe nande ari kumwe nande nta kimwe nande ibyo yagiye gukora byose nge nanze ayo masaha Anga ikintu cyose kikorerwa saa 8 na 8 ahari ho hose yabagiye ese nushobora kwiri na mwiza umva tuganye dukomeze niba ikibazo twagiye na Clarisse niba ikibazo dufitanye ari amasaha niba ikibazo dufitanye ari amasaha kurangi umva kwi nge ntabwo ushyigikira abana ngo bagende bajye mu tubari nge nta nubwo nshyigikira abana banywa inzoga kuko nge ntabwo nyanywa inzoga muzabaza abana ngiye babi wanjye ngiye kuba iwanjye ibintu ari ibintu birugomba kureka hari gutaha ijoro hari kunywa inzoga kubera ko ni iwanjye ngende gutanga amategeko y'iwanjye ntabwo ndi gutanga amategeko ngewe umuntu wese uri mu rugo rwanjye ugomba kugendera ku mategeko erega bakureba hano bose ntabwo babiwa ndi rwese urugero rwanjye ngewe umuntu wese ujye uri mu rugo rwanjye agomba gukurikiza amategeko yanjye uretse papa wenyine na mama ariko abandi bana bari under me bagomba gukurikiza amategeko yanjye nanjye nkeneye umuntu nzakurikiza amategeko ye ni umugabo uzanshaka ayisweya ntabwo umugabo yashaka ngo ampe amategeko ngomba kugenderaho ngo nyange kandi mukunda kuranyumva neza ariko ikintu ngiye njya mpfa ninjije abantu batize umuntu aza avuga ikiganiro cy'isaha aho kugira ngo ukuremo icyo yashatse kuvuga wowe ugakuramo ibyo ushaka kumva kuremo icyo kiganiro yavuze ijambo akabiri narivuze amasegonda angahe kubera ikinyamuje leta arinjije ubundi ikiganiro cyose cyari akabari ikiganiro cyose cyari ugusenya ingo nicyo twavuze n'ikindi kintu cy'intangaza mbere y'uko wowe uza kujajinga abandi bantu you judge yourself before ubone kuza kujajinga abandi bantu wari kuza kuvuga abana niyo ngo urarufite ikindi kintu mujye mureka kujeneralize ibintu niba umuntu avuze ibintu byinshi kurama iby'umumaro aba ari ibyo utwara aba ari ibyo wumva ureke kumva ibyo ushaka we ureke ngo bavuge gusa ibyo ushaka kumva ntabwo twese hari ikintu nyamushete yavuze aravuga ngo ikintu uri gukora nk'ikosa nuko ufata ikintu kimwe kibi cyabaye ukakigeneraliza mu banyamure ngo abanyamurenge kandi wenda ari umuntu nakubajije nyabitanga wambajije yambajije ibyiza by'abanyamurenge
Je ne sais pas si je suis un homme. Umuntu arimo ararambagiza Queen ari kuvuga ati ndashaka gushaka Queen ngo nze ngo mwicare ho ngo mucuragurire ibyo bintu bwo kugacuragurire bibaho bibaho nibyo bibaho urumva ngo nze ngiye reka nkubwire niyo nabanze bibi byawe ariko mbona ari ibintu like ari ahantu giye guca heza ngiye nemera ko buri umuntu umuntu ashobora guhinduka kwe nta muntu udahinduka nta muntu utemera impindu umuntu utemera impinduka numuswa Nurako ndi hano uyu munsi ndi kigenge kubera ko nta muntu mfite ungenga ariko anytime nimbo n'umugabo mfite kuzumvira umugabo wanjye mfite kuzakora ibyo umugabo wanjye ashaka kunkora uri kumva ariko abantu abantu benshi bagiye mu kuvuga ngo twe ntituzabwirwa nibo bigwari barapfuye n'abapfu bagenda urumva ariko abantu twemere unkosore nkukosore kwini navuga amagambo 300 ndebe icyo yashatse kuvuga ahubwo nimbura icyo yashatse kuvuga aricyo kibi kibazo kuko ko nyine narebye ikiganiro cy'uriya mukobwa nashatse n'icyo yashatse kuvuga narakibuze narebye nsanga iwe yaguse yashatse kuvuga mwiza kandi mwiza ashaka kuvuga ntabwo amuzi niba ushaka kumenya uzaze nkwibwire ntabwo mfite isoni zo kuvuga hashize naciyemo noneho naho yuririye avuga ngo kandi n'ikindi mu bintu uzirinde kuvuga ku mwana uzirinde kuvuga ku mwana mu bintu byose mu buzima uzagerageza kuvuga yamuvuzeho ntabwo ukwiye kuvuga ku mwana w'umuntu kuko ntabwo ntazi uburyo nabyaye mu mwana wanjye karajya yanga umwana wanjye ngo ni umuganda umwana wanjye ararusha nyamuje areta ubututsi ijana ku ijana ubwo yumva avuga kuri kamera umwana wawe ni umugande ngo ni umuganda akama bivuga cyane ukajya bajya kuntera inda naramuhamagaye turajyana Je ne sais pas si tu as vu ça. Hari ibintu bigabitera isoni kuvuga yes. Nge ntabwo ndicuruzaho naravuze ngo Imana nubona ngiye ku rwego rwo gucuruza uzanyica ntabwo ndaba umusinzi uri kumva iyi karitsiye ya umoja mbamo hazagira uva yaza yiyemera azabeshya ati nibuze yampengerejeho gutya ntawe ntawe uhari mujye mureka tubabwize ukuri ntawe uhari nge ndi mu bakobwa muri umoja bitwara neza ndimo muzage nde mbaza amakuru muve kuri bizi nkunkubutsi Je nkora 24 hours. Kuva ngiye nshaka kumara ukwezi ngizemo off imwe. Nukuri ntago ari ukwitaka. Ariko ndi kukubwiza ukuri. Urumva? Ariko ugasanga umuntu azi ngo naza akavuga nka mwiza, nka ngize gutya abantu bose barahamuka. Nta kintu hayo hamura haba. Umwana ndamufite ntabwo mwihakana. Kandi ikiganiro ndakora mu ngo ntihakana. Kuba wari umubyanye n'umuganda ibyo. Kandi umwana sinafashwe ku ngufu pi. Kurumva nibyo abashaka kwinjiramo ngo yumve ko nabivugaho cyane ibyo by'umu ex wanjye nta muntu udafite aba ex sinumvishe ko nafite aba ex nka 30 420 nawe ndufite aba ex nanjye ndabafite muri aba ex yanjye hari kandi bose saba abanyamurenge kandi giye mu byukuri nyine impamvu navuze kuri no mu ex yarantunguye numvaga ko umunyamurenge afite ubupfura numvaga ko umunyamurenge hari ibyo atinya adashaka gukora birantungura naratunguye kwine watunguwe n'ukuntu umunyamurenga yatunguwe n'ukuntu umunyamurenga ahemutse natunguwe n'ibintu yakoze na byarantunguye kugeza n'isaha byarantunguye ariko nyamujogoto utaza hafi utamuzi karaza uri kudefanda ibyo uzi wowe urabizi ntabwo ndi bugutuke nta nubwo ndi buvuga amakuru yawe nzi icyo nzi cyo nuko umuntu yashatse kuza kuri kamera ngo avuge nashatse kuza no kuri kamera ngo mvuge kwine ntabwo nabura ibyo muvuga uwashatse kuza no kuri kamera ngo uvuge mwiza ntiwabura ibyo uvuga uwashatse kuza ngo uvuge iyi nguyu ntabwo wabura ibyo uvuga gusa biba byiza ukaza kuri kamera ukavuga ibintu bifite icyo byafasha abandi bantu icyo navuze kuri kamera kwa nyabitanga nzahora ngisubiramo twige kubana n'abandi bantu neza mu mahoro twige kureba umuntu uri mu gahinda tukamuvanemo aho kugira ngo tukamwicazemo
twige gukunda abantu nkuko bameze niba umuntu afite ubumuga bireke kumubera ikintu kizatuma ibyiza byose nta kintu yageraho niba umuntu yarabyaye ntiyaciye nk'amabere tumwongera andi mahirwe ese ko nyamujere tunumvise avuga ngo wananiye ingozi ibiri none izo yazikuye none nyine nicyo nshaka kukubwira niyo kigore ku muntu udafite amakuru ku wundi niyo niyo uzananirwa zitanu hari iyo wagera ku rwa gatandatu kandi bigakaruka rugakunda ibyo abantu bishyizemo ngo urumva ngo yarasenye kankubwire azironga zintaramanika amaboko ngo mvuge ko ndi bisexual uzo umuntu bita bisexual karari umuntu w'impande zose ukina n'abakobwa gakina n'abahungu cyangwa umuntu uri homosexuel umuntu ukina n'abakobwa ngiyewe mu buzima ndakihaya amahirwe nziko gushaka umugabo bishoboka nziko kubaka ko bishoboka nziko kongera kubyara abana bishoboka kandi ndagiye turiraho nziko bizaba urumva kandi nziko Imana izampa umugabo w'imfura sinzi impamvu mba ndi kubyumva ariko nzi yuko iteka n'iteka Imana ishaka kuzakiraho kuboko kw'ibyiringiro kama umugabo mwiza ariko apana nk'umuntu nka nyamujete nayo ikiganiro cyiwe ndavuge se nk'ubuyo koko mana ngiye no kubiganiro bye nsanga ni rusaku abayasakurije isi ntakintu aba ari kuvuga kizima n'ikindi reka mbabwire ntabwo tuzavuga kuri politiki y'umurenge ni ukuri ntayo tuzi tuzabasha kuvuga kuri ibi ngibi bya bugufi ubuzima bwa buri munsi tubamo bwa bugufi yatubamo twasanze mu mahanga ariko ntabwo tuzavuga politiki y'igihugu ntayo tuzi nge nganye na politiki nzi nzi ibintu bikeya nanjye mbaza nkumva nkavuga no kwibaza iyo umuntu nka nyamujereti yifashe ngo turi gusenya ubwoko turi gusebya ubwoko wavukiye ruguru unaneye kujya ruguru nk'abandi ngo utabare uhazi uri hano abantu bose utugize utugara twese tuzajya dufungisha amadosiye tuzamuke tujye ku Rwanda abahazi n'abatahazi nibwo butwari n'izi bashaka kwigira intwari ari imvuzi gusa nta kintu bivuze hari ikintu njya mbona ujya ukora cyane cyo kugira ujya uvugaho cyane uri nk'umu advocacy w'abakobwa wenda njye ndi feminist yes njya mubona cyane ibyo ndabikuziho nk'abakobwa nyine kuvuga ngo gufite imyaka 30 ngo kera ngo yajinze ngo uriya nta byiringiro ugasanga we ndashakanye n'umuntu atifuzaga mu buzima bwe kubera gusa yagejeje iyo myaka cyangwa se wabyariye iwabo ugasanga ntashatse uko abyifuza kandi ugasanga umuhungu wabyariye abana barindwi mu gasozi arashaka ko umutima we umutegeka hari ikindi yavuzeho kugira ngo bisubirize rimwe nanjye kinkora ku mutima ni gute umukobwa w'umunyamurenge kazi wabyariye iwabo wagize amahirwe ndi kumvikana wagize amahirwe na kwita make abyarira iwabo ababaye igicibwa cyo mu rwego ruri hejuru ku buryo niyo umwene wacu cyangwa mwene wabo agiye kumuranga amurangira umusaza wamaze gupfusha umugore kandi yarabivuze aramutuka ibyo bintu nibyo bintu byeze biri n'ukuri ni ukubera iki aba ari umwana w'umukobwa utaranageza n'imyaka 25 gusa akitwa ngo yarabyaye akabacira nk'amabere hoye uzi se natwe rero natwe abakobwa twabyariye mu rugo namwe ni kuri ubundi mbasubireho kuki abakobwa ubundi bamara kubyarira mu rugo bakiheba umugabo uri mu muhanda basa nabi yaracakaye ntari gusobanukirwa nta cyizere afite bitewe n'uko wamuvuze reka nkubwire nta muntu wabamufashe nagushobora reka nkubwire nta gihe na kimwe uzitakariza icyizere na kimwe muri ino si reka nkubwire uzitakariza icyizere ngo abandi bantu bakikurememo niba ushaka kugira reka mbabwire niba ushaka kugira ubuzima bwiza bufite impinduka zihere muri wowe zihere muri wowe uvuge ngo njyewe bino I can bino ndashobora nshobora kwiyitaho nubwo nabyariye mu rugo nkasa neza nkaba agakobwa keza nkambara neza nkakora nkagira udufaranga twanjye duhungu twose ntitunsuzugure umwana wanjye agasa neza n'undi muntu wenda yaza no kukureba byibuze agashingira no kuri ibyo bikeya ari kubona akavuga ati ariko nubwo byagenze gutya ariko ni umugore yaba umugore yahagarara nawe arebere no kuri ibyo ngibyo ariko abana benshi nabo muri ino minsi barabyara bakiheba bakakuroha abantu bakakuroha urimo urareba nyine se nk'uwo musaza
umusaza wo gupfa nawe ukwiye kujya gushaka undi mukecuru mugenzi wiwe bakamukurohaho nawe akavuga none se ndagira gute muzajye mu byanga ariko ubundi hehe ni ndababwiye yuko umugore ashobora guhagarara ngende mu bantu bizera ko gushaka ni byiza kandi cyane kugira umugabo ni byiza ariko ndi ndi mu bantu bizera kugira ngo ugire amahitamo mabi you can stand ushaka guhagarara nk'umugore ukabyihorera nkata kugira ngo uje hano kandi ubwire kwi aho kugira ngo uhitemo nabi ushobora kubaho wenyine kandi ukagira amahoro n'umunezero birashoboka pe birashoboka abagabo niki cyane yabagabo kwatari niki cyane kuto kwa mushaka urero abantu bafite abagabo nabo bakomeje kuyebya abantu badafite umva nk'ijambo kuri nabavuze we oya nuko tuba twabihaye rega ibintu mu bwoko bwacu cyane erega sitwe mana ni imana yarabaremye oya ariko reka nkubwiye imana nayo yarabaremye ibashyiramo kandi gaspices tutazi ifite ikintu yabigize uri gusa nibyo iyo umugabo aryoha yabaye umugabo niba bikumvikana nibyo naryiringa ibiraza kumura umugabo aryoha yabaye umugabo nibyo umugabo aba mwiza yabaye umugabo umugabo agiri ibyubahiro biza kuri we wabaye umugabo ariko ikibazo twamaze guhura twahuye n'utugara tw'abagabo dufite abantu b'amapantaro gusa barukabutura gusa kandi agashaka ngo bamwubahe bamwumvire bakora ibyo ashaka kandi wowe ntawe utari gukoresha ingano zawe kuri inshingano zawe ubuzima bukugendekere neza uzi abantu bavuga ati paparaje papa yambujije kwambara ipantaro sinshobora nta mugabo n'umwe ukorera urugo rwiwe n'uyu n'umwe ushaka gutanga amasaha umugore agomba kugera mu rugo ngo umugore ntayagereyo akora ibyo gukora ibyo usabwa gukora ariko dufite abagabo bohereje abagore muri kinyozi karari uri kumva bohereje abagore muri kinyozi zifunga saa yine n'igice saa yine kinyozi umukiriya ashaka kwinjira saa yine ukava mu kazi saa sita none se inshingano ushatse kuvuga ni izihe kubera ko ndagira ndege mbanda kubwira umaze kohereza umugore muri kinyozi ngo agende ajye gukora uri kumva atashye nijoro saa tanu uri kubura nawe ateje akajagari mu miryango umugore ataha nijoro wagiye ukabanza ukamenya amakuru y'akazi akora ukabona kuza gukompureyininga kuri inshingano zawe neza uvuga ati mugore wanjye umwe umuhe opotenite yo gukora ibintu bizatuma n'ubundi uko ushaka ibintu bigenda ariko bigenda urebe ko umugore atazakumvira umugabo wese ukora inshingano z'umugore aramugandukira umugabo utagandukirwa ntabwo ukora inshingano zawe neza ariko si ibyo birakwiye erega umugabo ahora ari umugabo igihe cyose ni who told you that ni ukuri nibyo none se niba ahora ari umugabo igihe cyose ubundi icyakugize umugore ni ikikwi ukava mu bukobwa icyangize umugore ni uko mfite umugabo ni uko ufite umugabo byonyine cyane none se iyo mfite umugabo mba mfite umugabo n'umugore iki kintu cyakugize umugore ubizi isaha z'uyu munsi ufite umwana ufite umuryango ufite ahantu uri like uri umwunganizi ibyo byose iyo nza kugira ntafite umugabo n'umugore ndi kubaye nyine umugabo amaze kuza wabaye umwunganizi ubu umubyeyi uri kumva ariko ufite umuntu ugomba kunganira noneho ugeze mu rugo uwo wagakwiye kunganira niwe uri kukunganira ni wowe wafashe inshingano ziwe iwe ahubwo n'izawe ntiyazifata nanone aba nito gusaba aho ngaho gusa erega turabafite nabo mubabwire ikibazo cyanyu cyabaye kuri aya macano yanyu ntimushake kubwira ibigabo by'ibinebwe dufite ngo bihaguruke bijye gukora halo gusa mugakomeza mukabembereza ibihungu by'ibisinzi hano muri umuja dufite abasinzi baba we ariko ubu mwazaretse inzoga we mukiga kunywa amata sawa mwazaretse inzoga mukareka inzoga ko dufite abasinzi ubu abasinzi barya muri komenti bantu barakwica ahubwo dufite abasinzi kandi abagabo banywa inzoga benshi ni n'abanebwe ntibanakora niba umwana azinywaga mukanakora byibuze wati yawe arazinywa agatasa cyenda za nijoro ariko akanakora ntabwo igihe cyose muzareka kubwira abagabo ngo bahinduke igihe cyose muzareka kubwira runo rubyiruko rw'abanebwe ngo rukore nta gihe na kimwe abagore bazabasha kugira umunezero mu ngo nta gihe na kimwe umugore azakumvira utakoze inshingano zawe kuko ni inshingano zawe ubuzima bukugendere paradise usanga urugo rurimo indurunduru kubera ko umwe abasi abareba njyewe nagiye ahantu umugore bamubitaguye bamumennye njyewe izo ntambara njye nzijyamo singiye kubabeshya yari amamagaye kuri telefone arambwira ati noneho barananze nzamukubise ingumado
ari mu biri umugabo azakubisa umugabo nguma saje uwarwanye ntakora urukumva giye ibintu bimbabaza nk'ibyo nge ufukuraho ubundi baraga zikubita umugoro utanakora nihe hizo baraguzi higa mukazi ariko none se bakabaho gute baraga wahita umugabo ntakora umugore afite wabo hanze umugore iwabo umugore nibo bishyura inzu iwabo umugore bakoreza amafaranga ya rasiyo yo guhaha noneho umugore amaze kubyara yigira inama aravuga ati ntabwo iwacu bampa ibintu byose ajya gutangira gusiga utuntu twinzara noneho urabona ko akundi nge bijye bikunda kumba hope niyo mpamvu na nabyumva cyane ngera igihe mbamaze kuzinga ibikapu ndi gusohoka ndi kugenda ndi gutaha tugara n'umukiriya ku muryango akambwira ati mfite bitatu none ndashaka kunyuza amaguru wamba bari ukanyuza amaguru kejo mfite ka gahunda avuga ati mbiswa reka niyongere ninjire ninjira nkafungura ibyuma nkavanayo nkatangira nkasubira muri pedika kandi nimaze kuzinga ibyo bintu hamagara fa nkamugaya ati mukunzi we ndataha none uyu munsi saa sita none ntimuryame ningera bisenta ndabahamagara papa kenshi nge n'ubyo uza kunyakira hano ku muhanda iyo mvuye ku kazi atahatinze amare gutahatinze umugabo atuvuye mu bagabo uvuye mu bagabo uvuye mu bagabo umugore agerageje like urumva habaho argument kuburana turi kuburana kuko nyine uri ari kugegeza kwirwa no kubwira katari havuye none muri kwa kwiburanaho umugore nihakorera namakosa akakubwira ibintu tari kukubwira kubera ubujinya ambwa ati ubundi wowe uri kumbwira gutyo urantunze hano mu rugo ukora iki noneho umugabo kwakundi kugaragaza akanyamuneza ati nkagukocora uzongera uvuge ko ntagutugutse kandi mu byukuri ntago mutunze nubwo yabivuga ubujinya urumva ni mu burakari uriya muntu amaze kumukubita aho mubuze ntago agomba kuko nuko abantu agomba kuyibwira nuko abantu batakangira ikintu ariko ntagarugo hari ikintu bakamubwira ari ikintu utazi buriya uzitondera umuntu uzarakaza azakubwira ibintu bimuri ku mutima njye gutya neze ntago nakubwira ibintu bindi ku mutima ariko iyo narakaye nkubwira ibintu bindi ku mutima mvuga ngo niba yaramubwiye gutyo umugabo ubikeneye agomba gukora kujya wenyine akisuzuma akavuga ati ariko umugore yankocoye akajambo karangije mu gitondo byuke nshaka igihumbi ngende ncuruze protector nibuze twese duhurira mu rugo twatinze ariko twese tube twapagashije ariko ubwenge bukeye se bw'abantu aho kugira ngo atekereze gukubita urakubita urakubita ndurusha imbaraga uri gukubita ukica njye mu byukuri nageze hariye ndamubwira ati ibintu ni bibiri reka uyu muntu cyangwa utubwire niba twembe udushobora ibintu biroroshye cyane ikibazo tugikemure kandi turagikemura kirarangira cyane ko umukobwa ari n'umusegege ibintu ni bibiri tuza muryame izo manza zanyu muzi zigendeje mu miryango bazikemure cyangwa se nyine utubwire nanone gukomeza kurwana twiyogeranye twisuganye turebe ukuntu twakirwana none tugire gute kubera ko uri gukubita umuntu ari konsa afite umwana mutoya ari tocadi ari kupagasa wewe uri gupagasa reka mbabwire nasi imbaraga yazibura gute nta mugabo n'umwe nge nzaho ubugabo udakora nibyo nibizanabaho nibinariho ntabiriho ubundi nicyo na bibiri yabasaba abagabo badakora redi imana yaravuze bibiliya niyo yabivuze neza ngo muzazenguruka muzenguruke mugire gutya none uri kwicara umugore ajye kubise abyare ajye no muri icyo cyuya oya yego oya abagabo dukore se yewe abagabo tubatinze abagabo kuriya ntabagore baza batuma bakubitwa ntabagore bafite amafuti kurenza abagabo dufite utugore tw'utuyayu turuzuye natwo hano dufite abagore babutuye hari n'igihe umugabo aba ari imfura turabafite abagore b'utuyayu mubesheze ugasanga umugore niwe umugore ugasanga umugabo amukubita buri munsi ariko ari umugore umusunikira kumukubita nk'uyu mwe nacu nawe narumvishe ngo ariko ni ukubeshya biriya ni ibintu by'amagambo iyo umuntu yamaze guhura n'ikibazo nka kwa nyamujarete nyine umugabo akaba yaragiye abantu nabo bariyuzuriza imyanya ariko si ko kuri kuriya ngiye nemera uko nyamije leta azavuga ku rukunduze yaravuga ngo umugabo yaragiye buri birengero ibyo nibyo nemera kuko nibyo yavuze n'akanwa kiwe urumva ariko dufite abagore b'utuyayu dufite abagore b'utuyayu bageze muri Kenya cyane nk'abagore banakuze baraje hano muri Kenya twageze hano muri Kenya you guys abantu bari kutureba muri Kenya abagabo bakuze n'ukuri babuze ibyo bakora muturemeranyaho nibyo iyi Kenya ni iy'abasore ni iy'abantu tugifitemo akabaraga tugakora niyo mpamvu abagabo bakuze amaboko yabo ni twebwe abana babo se nabyo ndumvikanye se abagabo buriya mba ndi kuvuga kuri bano basore babacumbitse mu nzu za ba nyina ari abasaza bakwiye kujya kwiyibana
mba ndi kuvuga ku basore b'abasinzi aho kujya aho bakoresha imbaraga bakora bagakazikoresha mu kunywa inzoga no mu kuzerera dufite inzerereza mba ndi kuvuga kuri bano bibwo basimbuka ku wa mbere ku cyumweru ngo ari mu gisirimba ntago ndi kuvuga kuri bano basaza bafite abangana abana bangana nawe bangana nange bangana n'uyu nguyu abagabo bageze hano muri Kenya se niyo simbuka kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ariko ariho neza iryo simbi kunda ryo ndanaryanga giye nta nubwo biraba simbuka iyo bitaze kugwa neza ntiryo zaringwa neza pe ntago uri umuntu abagabo bangana nka ba papa abefose kereka umuntu akabashakira hano icyumba akabashyiramo agakubita akababaza ngende kurandi ku ruhande rwa B eh uri timu B yakuva kwa mbere kugeza ku cyumweru eh efose ntago urumva abagabo bangana nka ba papa bageze muri Kenya baburutuzi babaga mu Rwanda bagakora nk'utuzi twa office bakajya muri za bicinjiyo utuzi two mu Rwanda murabizi mu Rwanda rw'opportunity gukora utuzi kuri bana bagabo bakuze bamare kugera nga muri Kenya yewe barashoberwa ntibari bucuruze protector ntibari bucuruze ntibari buje muri kinyozi nkanga ngo bamare bama bagira gutuyayo ducuruze intori kitugira gute abagore bakuru bazi bamanye kwisiga verine bageze mu mushasha bari mu gutera zina bari mu gutera zina abenye n'aho twaje mu diete izingira ariko tuzogira mwaho urase kurabona ntubona nda No nabo bagore barembeje nabo bagabo sinzi ko tugiye kubagirana none nibo basigaye baje mu dusore ni basigaye baje amanyaka nya mu byaro n'abandi bakizwe bahinduke eh urumva niba twarageze hano hano tukabona opportunity yuko nanone bano bagore bakoze bafite utuntu bakora bunganirwe natwe abana babo babasore tukomeze twegeranye bano basaza babyibuhe base neza ahubwo nanone twakaritse amakanitse kwa mbere kugeza kwa gatandatu akaba yabano basaza none kuravuga ngo basaza ngo bamaze gukura aha bagore bayo nti bakuze kubereka uja mucara konto konto naro bimeze mva kugira ukuntu ibintu bimeze ico nashatse kuvuga nawe utumvishe yaba hari umpa n'abagore batakuze ariko twageze hano abagore bagira opportunity tuzabona tuzuno tuduka twabagore kutwuzuye kandi umugore gati ucanaga mu numugabo kandi bana bagabo bacu ganti bashobega gukonvenka abanyakenya wamubwira uko intoryi zigura amubwira ubunyobwa agire gute wende umugabo muri bano bagabo bangana nka papa akazi bakora no kurara ubuzamu kandi n'ukuri buragoye none se reka mbaza harakazi pawe yo atokora ko mama we yo ko yes haru uriya mpasi haru mpasi yigeze kuvuga ngo iwe yajyaga iriya isiri kurangura ibitenge ngo yagira gasanga n'abagore gusaba barwanira ibitenge warangiza ngarababaza ngo mwaje no muri Kenya musiga abagabo abagabo basigaye abagabo banyu bari umugabo n'uwa bana mu aho bica nico kibazo nyine nico kibazo n'ibanza mvuga ukuntu ibintu bimeze kwiri noneho bano abagore bano bakuze hano babafite ka opportunity ko kuburyo bwo kugira barahari abagore bano bakuze babakecuru none ni iyo opportunity umugore umukecuru yokora umusaza atukora ngiye ibyo ntari kuno banza mbe kwiniwe bano bagabo bacu bano ba papa bande basobukwe nabandi kwigagazaga nibyo bibi hano muri Kenyaga hano muri Kenyaga nabo ntibabishoboye tubyemere baracuza protector ari ngo nta no nka papa wawe nka papa yafata protector ntago yozizengu mama wawe yozifata ariko mama wawe yafata igitenge isaho kinanigirwa kubera iki nta ubusinzi kwewe mase ni urwanyije abagabo aho ngaharadutse ndabagwanyije niba umukecuru ashobora gutora igitenge n'umusaza yagitora Nabaga tukaza tuvuga ku bagore bigize utuyayo. Eh abagore bareke kuba utuyayo. Ariko kwa nawe bafite impamvu. Noneho naratangaye. Kandi ni kuri iyo story ni true story. I share. Ntabwo nzambeshe. Hari umuyumbu ni yanyeretse noneho filime yoherejwe n'umugore. Ndambwa ati nyereka ariko umugore wiwe se oya yemashe umugore wowe umugore mukuru ufite abakobwa bangana nka yohereza umuyumbe yohereza video aramwanga ngo noneho ngo reba nawe filime gazumvisha izo mpaye mvuga ntabwo uri umwana mutoya ndamubwira ati ariko ngize amatsiko yo kurebagana none wohereje izi video ngamara zinkubitamo naramunyereka maze ndatangara ndakubaga ariko abagore bamaze kuba utuyayo se tuzonesha gute abana batoya turyoshe n'abakecuru nabo none muzahegwa mwenyine gute usanga n'umugore ari muri iyo video y'indirimbo bari mu nisoka nzayikwereka ari natwe dukore operation yo mu Rwanda dukore operation ariko abagore mwamaze kuba utuyayo ga mugaruke nanone ntakidutwaye hano ibintu byabaye ibindi mureke kwigira utuyayo kuko wisize verine mushara gucuruza ibitenge agacuruza n'ibindi muzamucuruza itenge zonyine mugaruke
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Umutehano wagutegereze kugeza igihe uzazira nka Yesu. Wowe wiriye muri
wabaye Yesu se uri muri bampaye n'ukuri kuri uri muri bampaye bampaye naba ari hano barimo baramubwira wampaye wampaye eh bintu zose babiri vice versa sivyo tureka kuba selfish ikintu cyose selfish biraniye kuba selfish n'ukumva ko icyo wewe wakorerwa undi muntu atagikorerwa cyangwa kumva ko icyo wewe wakorera umuntu atagikorera undi atagiye gukorera ibyo nyifuriza reka bari byo nange nkwifuriza tubijyane mu ngo nibuzi kukunda umwana wabandi ubuzima bukaba butameze neza sibyo bikaba bisaba ko kujya mu cyaro kandi ubizi ko hariho iriya constitution y'umuntu ihora yifuza ko hari uko byagenda sibyo genda ujye mu cyaro muhane urere mu gati baby hangana just for one week I will be here kandi nukuri umwereke n'umusaruro wibigaragara byakujyanye mu cyaro abana kugenda ngo uje mu cyaro n'ubundo garuke ntatandukanira n'utaragiye no kuyabura bibaho ari kugara kuyabura bibaho ariko muzabura kuno kwezi uyabure nakuriya uyabure nakuriya kirika hari umuntu agutaye igiheko urumva noneho n'umugore nawe wasigaye hano n'ukuri niyo umugabo wawe mubanye neza ndumva niyo umugabo wawe mubanye neza mukamufashanya mutuntu n'utundi yewe wa mugore we wipepo uko ntiwa kwihangana icumweru uko twe twihanganye imyaka inge dutegereje ko umugore ariko wavuze umugore uto kwihangana ngo uje muri dushe woge ugende uryame urera abana utuze usenge Yesu Kristo ahindure n'amateka niba ari mu cyaro murebe uko Imana yaza no turi mu twa bugufiye ukamureba banjugu n'abari hano banjugu n'abarwaye sida timureba muve kunda muzarwara sida z'abakama w'umukorwe n'isoni kandi nta kintu cababaza kuko rwara none ngasida kama wese ku buntu yozifite idarapo rya kazi ngo sidangwe yozifite idarapo rya ngo hari ikintu batazi uziko bajya bavuga ko muri East Africa yose nzima ngo nuko rike ngo kenshi ngo mwanya wa mbere mu barwayi basa ngo ko karirukanka gutya kazaka kuri iri ku mwanya wa mbere imagine hoya nuko kankubwire kwi cyakoze n'umugabo nawe udashyiriraho umugore ikiraro cyo kwihangana ntabwo tuzacira umugore urubanza muciye inyuma ikiraro cyo kwihangana ni iki umugabo ugenda akajya mu cyaro aho kugira ngo agende akore icyamujyanye akajya mu Banyakenya urumva umugabo ukifata warataye umugore na Nairobi ukabona umwaka urumva aba ariko nta abo ntahategesha abo ngabo ntahantu batandukanye n'abaje mu ivuga butumwa hari undi wambwiye ejo bundi ariko se wabwe ntibitandukaniye n'ubwo ahubwo akazi niko karenze ivuga butumwa se ni ukuri musigaye mufite ivuga butumwa rite ariko niki cyaba riporonja shanye niki cyaba ikivuga butumwa riri pororoje uyagiye i Rwanda mu ivuga butumwa ameze ameza ane kandi ameze ameza ane nta wundi mugabo bwa musigaye nta faranga azayohereza umugabo si cyo kibazo oya ni cyo kirahari niba baratandukanye akagenda ni sawa uzi ko ngo nta kibazo se je bako nzanye kuba iyi myaka yose ga nihanganye sambona neza nyine ku mutu umuntu no nzambona ko umuntu hariho communication nziza hariho communication nziza hakaba no gukorera responsibility ku mpande zacu zombi genza mbona ni constitution umuntu yayo ifunga ni ngufuri gutyo ikihangana nzambona ko itokwanga sinzi niba nijo zitekereza nabi ariko iyo hariho communication itari nziza so wagiye gushaka akazi ntago uri gufasha urugo kandi wasize umuntu wenda mu rugo utanakora wagiye gushaka akazi ntuhamagara umugore umugore ari kurera abana wenyine aragowe mbona mbona kuko abagore gatura abatesi ariko abagore dukunda urukundo yemwe duhora twifuza abantu batwaye n'abagabo bararukunda mureke turangize gutse dusoze gutugira dutya ngo senti conclusion yawe conclusion yanjye kubijyanye n'ingo kubijyanye batubwira ngo twizivuga ngo tutazi udufite abijyanye ni ukubyumva uko byahakwiye kugenda yewe ikintu cyose ikintu numva mu rugo cya mbere kiruta ibindi byose ni communication yego buriya communication no hagati y'abana n'umubyeyi bikemura ibintu byinshi no hagati y'umugabo n'umugore no hagati y'inshuti communication ni nziza aha out of communication buri wese kugira inshingano mu mwanya we niba uri umugabo hagarara mu birindiro by'umugabo ukora inshingano zawe neza n'umugore nayo niba uri umugore hagarara mu birindiro byawe ukora inshingano zawe neza niba nawe uri umwana hagarara ukore neza inshingano zawe ikindi urugo rurimo gucana inyuma ruba rwasenyutse rurabashize urugo ruba rwagiye
Njemba mbona ko nubundi genda mutsembaye umugabo mugora kanshinyima. Njemba mbona ko byaba bisanga ibyarangiye. Kandi numugabo naye yanshinyima mba ndambona byasanga ibyarangiye. Sure. Amahirwe nyine nguha make ariko cyakizere umuntu abakugirira kiba gisa nkaho kiri kugaba kiri kugabanuka. Tugabanye ubuze uruze rero dufite uruze rero yewe. Tikute twobigenza kugira. Cye dushaka imigozi tuzirika abantu bamwe bareke kuzirira. Kuzirira si byiza. Ntabwo washa kuzika gusa bumve cyane. Bumve no kandi n'ikindi cyanyuma. Ntabwo konatutse. Ngo pe. Mwumvishe. Nyamujare. Nyamujare nguhamagaye kanga nyamujare. Gatatu. Sinzongera kukuvuga n'umunsi numwe mu kanwa kanje. Ariko ntabwo konatutse. Kandi mwige kuzajya mukora debate neza mwige kuganira neza niba umuntu yaraganire ntavuga izina ry'umuntu ntatuka umuntu ntiyubaha ku muntu nawe nta mpamvu zo kugira ngo uze kuri kamera wubahuke umuntu mugenzi wawe ikindi comment ntago zidutera ubwoba cyane izo zo twarabiye ngo nika kayagari gake ubwinshi bwazo mama muri guteza imbere nyiri cano yewe mwiza nta kintu zazini muze mukomeza gusa mu commenting gusa mukoresha ubwenge commentinga wumva icyo nashatse kuvuga bari cyuvuga ureka kuvuga we gusa ari igikomenti nasomye ndavuga ari kuyu mugabo wa mpita umuntu umukandara Niki gikobwa wose kinyamurenge ngo kandi gikobwa ngo nikiraya kandi gikwangoza nkibona ngo Nairobi West mu bajaru Nairobi West se niyabanyamurenge naza gukora abanyamurenge sabajaru wanyine kandi sibo babayo sibo twogosha sibo dusuka kandi nge sindi nindaya ibyo ngibyo mbishe mu izina rya Yesu sindi ndaya pi mushindwe Ukurumvise Severine yariyo. Severine niyo irahagije. Ese iri kubagera. Ariko mu byukuri dusaje bibaza aho twakomerekeje mudashaka kumva ukuri. Tubasabye imbabazi ariko mukumve. Uko niko ko basaba imbabazi igize usabye imbabazi z'abadashaka kumva ukuri ariko kandi bakumve. Oya hinto basabye imbabazi ahubwo bagende bumve ibitiri. Yes niko kuko abenshi bakeneye kumva ibi ngibi bivugwa. Kandi bazaje banabwira abantu amakuru bitewe nyine nibyo gye n'ibintu bya politique nimuka bifata abantu ngo mubinjize mu bintu bya politique na politique tuzindi turi abapolitisiye ni turi n'abanyamakuru twebwe ni n'ukuvuga gusa kwivugira gusa kwaje kwivugira sasa mbona munawe ka vitu kwa roho hebwe ngo ngo nti muri professor ibaye mushira ibintu kumivuga bahaya akazi yegura Suko waba kunyambaranye badge y'unyamakuru. Dukore iwanyu. Umukagereza ibintu ku mutima. Je ntakostinze ikiganuro cy'abe. Ngo mwe ngo mutango mutara abanyamakuru ngo ari professional ngo muzicare myiga. Ibyo twaje kwa twabizize. Ngo kugira ngo commenting gutyo na uzaza udukira. Rero hari umuntu wanditse ngo nta soni ngo bya twavuze bya Sabe na Ngwina. Ngo mutanye ngo kugira ngo mu Banyarwanda ngo mwayobye kabisa. Aho kubabwira yuko wabazaje mu banyamurenge ni kandi. Aho ni kandi kuri nk'abanyamurenge. Akiboki yababwira ko yabije akazi yampaye. Sibyo. Yera bafite n'abanyamurenge. Niyo mukere ko tuvuga ku by'abanyamurenge. Ni mutwishure twa nakazi. Ikindi batazi uziko dukurikirwa n'abanyamurenge. Barusha nako abanyarwanda barusha abanyamurenge. Ngo muve muri ibyo ngo mujye mu mico yanyu. Twe waduhaye akazi mu muco wanyu. Turagukorera ku buntu. Ikwizina ishura kushaka kuvuga umuco wawe tuvuge kubera amafaranga watanze. Sibyo? Ariko twebwe nta limite dufite. N'abashinwa ni bakora ikosa. Tuzavuga. Aba Yahudi ni abantu tuzobwira ati kugoro uzabwire ko watibutse mu banyarwanda. Wagwasimutse wagurwa. Ibyacu ni ibi. Ari muri muramu wawe. Mwaho wasabye. Ego andi bana se suko se andi bana suko gira kamaro none ukwabuza gute uyu kuvuga kuri Sabe gute ni gute ngo muvuge ibyo izacu nibi uyu yatibutse mu banyarwanda arabiye ngo mwataye murongo ngo turagi uyu mukiziri kendo rwiza uzogera amahoro ngo muvuge ngo iby'abanyamurenge ku muco wanyu ngo muve mu by'abanyarwanda kandi nazora abanyarwanda se uri Kagame utuza kubavugaho ayibe ayina macakubiri kwaza mwe mufite n'amacakubiri tuvuge ku byanyu kubera iki mwishuye ngaza kandi abanyarwanda reka mbabwire abanyarwanda bampaye indangamuntu
bakampa mituweli baduha amashuri turiga bampa amashuri ntibakaza dusohora bampa konte ya banke kandi abantu bazaburana nta konte mugira nta butaka mugira yemwe mwe turagize ikiganiro nta butaka mugira ari ingwe bavanze ku matora bavuga dore baba bameze bajuga tone darapo rya Kongo nta abanyamurenge gusa bagiye gutora none mwagiye gutora nuko mwatwiyegereje muduha kari umuradukunda natwe ubundahugo ntabwo dushaka kuvuga ubushere urumva ntabwo dushaka kuvugana n'umuntu wese utarize ngagire mu gatatu segonde ubushere aha umuntu udafite mituweli ntugire indangamuntu urumva ubushere urumva umuntu udafite akazi noneho byumwihariko usiyoge kitatamboje usiyoge abagore amezi nafika unapiga simu suni saidie na rent usi Usijubutu. Juu au wasichana wako hapa tunaongea. Sisi ni mabosi ladies. Hello. Kama umeelewa. Sisi tuko na pesa. Tuko na kazi. Tuko na kazi. Ese ni zikla. Ufite konti ya banki. Niba udafite konti ya banki. Mishama yiroga ewe. Niba udafite konti ya banki. Nani ndafite amadorari. Nuko ndakuma magara mu kigani. Oh, no banza ifite. Ari ya madora, ya kana ya madora. Apa ni ya madora. Nuko kuba ngo bashiri. Urwego twagiye turashaka kuvugana n'abakobwa bafite ishimwe bafite hejuru y'ubukobwa. Abakobwa bafite ikirenze ku bukobwa. Abagore batari uko bafite abagabo gusa. Bafite ikirenze kuba ari abagore. Mukomeza twayayutse.